Hello, hello, muraho neza, mumeze neza. Tubahaye ikaze kuri Flora 250 TV. Nizere ko aho muherereye hose mumeze neza, natwe tumeze neza, tuguwe neza, njyewe na Robert hano. Robert, yes Flora, muraho neza. Muraho, muracyakoma. Turacyakoma, turakomeje. Murashima Imana. Turashima Imana, tumeze neza mu bintu byose. Okay, good. Nani ndashima Imana. Kandi nshima n'abantu baba bari kumwe natwe. Hari abantu badukunda cyane cyane kabisa. Abantu ushobora kuvuga uti mfite abantu, ariko mu bantu harimo abantu n'ukuri rero barimo. Murabizi mwebwe mukunda, hari izo bita inkora mutima cyane. Mwebwe mwitwa ko muri abantu bo kuri Flora 250, mwebwe ko natwe tubakunda. Kandi n'abantu barimo kuza batugana, ni karibu mu muryango mugari. Mukomeze rwose, twaguke. Urukundo rwanyu ni ingenzi, kandi natwe nirwo tuba tuje kubereka cyane. Nubwo hacamo iminsi, ariko turahari, turahari gutya, tuba turiyo tubatekerereza ibyiza. Turabizi yuko nubwo tuvunguraho gake gake, ariko ari umunsi bizaza umufiririzo. Uzakunde cyane umuntu ugukunda, Flora, cyane, kuko wari ugukunda nawe. Ya, gusa icyo mpamya neza nuko ugukunda ugomba kumukunda cyane. Oya, barabizi ko nabo barabizi ndabakunda cyane. Nta kuntu umuntu yaza kugana atagukunze. Byonyine gutekereza akagira umutima wo kuvuga ati kankande subscribe, abagukunze. Noneho na wa wundi wumva ko byanze nawe ahita agenda. Ariko n'abantu buryo bafite amagambo meza yagaragaza urukundo. Uva twatangira mbona amagambo meza yo gukomeza. Ikindi ni mbese bagatanga ibitekerezo, kuko ubu babyumva nuko twakongeraho n'ibyo twavugaho. Mbese ukabona ko bakeneye ko hari ibindi nabo bakeneye kutumenyaho. Rero ibyo ni byiza, iyo ukorana n'abantu, iyo ubana n'abantu, umenya icyo bakunda nawe ukarushaho kubibahereza. Rero mu byo bakunda muri bimwe ari nabyo uyu munsi tuje kuvugaho. Rero ibyo tujye kuvuga, sohora bize. Ya, tujye kubivugaho, ndumva mbizi. Tujye kureba ku family relationship. Tujye kureba umubano. Kategori nka kategori eshatu tujye kureba mu muryango. Yego. Relationship ibirimo. Yego. Imyitwarire, behaviors ziba ziri mu miryango. So nicyo tujye kuganiraho. Yego. Kandi ni ibintu byagufasha. Erega kuba muri iyi si ni ukwiga buri munsi icyagufasha, icyaguha amahoro. Ikintu cyose kibaho, iyo uvuga ngo njyewe narize, biterwa n'ibyo wigaga cyangwa se n'ibyo ushaka kwiga. Ariko mu buzima busanzwe turimo duhora twiga buri munsi buri munsi. Kuko hari icyo uba waravuyeho, hari n'icyo uba waragezeho. Ariko kugira ngo urusheho gukomeza kunoza neza ibyo wamenye, nuko urushaho wongeraho, ubwo no kuvuga kwiga. Ugenda wiga wongeraho, hanyuma bikazagenda bikakugira umuntu ukomeye kandi uhamye. Ntago wa muntu ko kuba warahamye wapfa kumunyeganyeza nka wa wundi ukishakisha, ukiyubaka mu bintu byose bitarakunda, hariho ibyakunze. Ariko wa wundi uhora ukeneye kwiga no kumenya, biba byiza cyane. Cyane twebwe kurya gusoma biratugora, ariko ntitukagitonaga no kumva. Oya, reka nkubwire, gusoma hariho ababishobora pe, ariko no kumva hariho abonabonye bigora. Kuvuga ngo wenda uratega amatwi ikintu cyumve, noneho kirinde kirangira. Kare. Ahubwo yaza akavuga ati bimbwireho muri samare gake. Oya, jya ugerageza ugire uwo mwanya, kuko kuba wumva wifuza ibyiza bishobora kugufasha mu buzima busanzwe, ni nako ubihereza umwanya. Ari nabyo muri bimwe dushobora kuba duhura nabyo uyu munsi, ari byo tugiye kuvugaho. Tugiye kuvuga uno munsi ku mugabo. Hari ukuntu twanyuzagamo tukavuga regime, ubundi tukavuga ku rugo, ariko cyane cyane ugasanga turavuga ku mudamu. Uyu munsi tugiye kuvuga ku mugabo. Tugiye kuvuga ku mugabo. Rero twari turimo kubivuga, tugiye kuvuga kuri ariko se abantu babashuhuje. Yeshe, ntabashuhuje, ni abayambiriye, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, niko nari nibagiwe. Mubyumve yuko tubashuhuje, tubakunda, tubahoza ku mutima, kandi ndabizi nashidikanye neza yuko munkunda. Abantu barirumbashi hehehehe hose, mwumve ko mbashuhuje cyane. Turabakunda cyane pe. Okay. Twagiye no kuri topic yacu y'uyu munsi. Tugiye kuvuga ku mugabo.
tugiye kuvuga ku muntu wenda niyo niyo naza kuzifangafanga ikingenzi n'uko turi uyu munsi Flora vraiment burya iyo bavuze ngo umuryango yego ubuvuze ikintu gikomeye cyane mu buzima ahubwo ibintu byose bishingiye ku muryango kuko niyo wabuvuga ngo nago ndi mu muryango ariko wavuye mu muryango nubwo ngo umuryango iyo uvuyeho ujya ku gihugu igihugu igihugu kigizwe n'imiryango nawe tekereza imiryango iramutse ibanye nabi igihugu kuri cyaba kimeze nabi kuko amahoro no mu gihugu kugira ngo byose bigende neza bigenda biva hahandi ibintu byose bifite isoko niyo mpamvu rero wowe aho uri mu muryango ugomba guhora uharanira icyatuma umuryango ubamo amahoro gikomeye afite ikintu cy'agaciro ari nayo mpamvu ugomba gusigasira umuryango wawe rero tugiye kuvuga ku mugabo tugiye kuvuga ku mugabo wa wundi udashobora kukwereka reaction nimwe yaba ari mu bikorwa yaba ari mu magambo yaba sinye zose zishobora kuba umuntu yakwereka ko agukunze cyane ari akaba atabasha kuyikwereka hari icyo rujye kubivuga ya reba buri wese aho arafite intego yo kuvuga ngo urugo rwanjye ruzamera gutya ya urumva none ukagira gutya ukagira kuvuga uti ngiye gushaka umugabo yego cyangwa ngiye gushaka umugore yego kuko turi kuri part y'umugabo kavu umugabo ugasanga araje mugitangira urabibona ko kwerekaga ko afite urukundo yego nici maragiye murabanye ariko wa mugabo agize gutya ageze mu rugo nta kwereka wenda ukiraho akenshi iyo abagabo barimo guterita iyo arimo guterita ngisinzi niba bafite ishyushyu n'ubwuzu bwo kubona ngira ngo ya guterita akabona ya ngira ngo ni amatsiko yo kubona ugeze mu rugo ugeze mu rugo nawe ubaye umugore ubaye umugore akavuga ati nimbona mugejeje ahwe n'ubundi cyo narwanaga nacyo ndabanyigezeho ugasanga uwo mugabo ahumva nta gatuma uhumeka ahubwo arakuhamagara buri kanya arakwita buri kanya duhure cyangwa se akakwandikira umva akaguhamagara yamara kukugeza mu rugo icyo yashakaga amaze kukigeraho noneho aho ngaho akavuga ati nawe ugatangira kubona kwa kuguhamagara yaguhamagaraga ntabyo ukibona yake yaguherezaga dusohoke ntayo kibona niba mwaricaraga akabasha kukwereka amasinya gukoraho akuganirira murebana ibintu byose bishobora gutuma ku bantu bakundana ikintu gituma umwe akurura uwundi ni byinshi kuba mwicaye murimo kuganira byonyine murebana ibyo byongera urukundo ukabona uburyo amarangamutima yundi amasinyi urimo kumwereka bigagenda bikurura amarangamutima yundi ukabona ko uwo muntu muri kumwe kandi muhuje hanyuma iyo mugeze mu rugo ibyo byose agatangira kwereka ko nta na kimwe yitayeho kuvuga ntavuga ntaseka ntasinke nakamenyetso kuvuga ngo urumva muri we nta guhamagara yego ngo akubwira ati sheri uri hehe ni wa wundi uzahamagara nta kwandikira message yego igahunda zawe tuvuge nk'ikoganizinga nk'ibirori ibyishimo mwagize ibirori by'abana abyabana nta nukabona nabyo yitayeho ni wa wundi nta kintu yitayeho urumva haje abashyitsi mu rugo ukagira ngo ntabwo we mu bo baje gusura ntabwo arimo kandi nawe ni nyirurugo urumva yego ni ukuvuga ngo buri kintu cyose buri gikorwa cyose kibaye ukagira ngo ntagahari kandi ari we bireba wowe ukagihora urwana no kugira ngo umwereke iby'urukundo ugasanga uravunika cyane koko ukabona uravunika ni wowe washyashyanye ni wowe wamenye ko abana bagize gukora happy birthday wagiye mu byo kubitegura abashyitsi baje ni wowe wahihibikanye mbese ugasanga ibintu byose famiye ni wowe urimo kubakira ni wowe ugenda ukajya ku y'umugabo ngo batagira ngo warabanze ukagiye iwanyu naho ukarundarunda umugabo ntacyo bimubwiye ugasanga muri make nta priority aguha nta action cyane noneho emotion aguha nta na gake noneho ugasanga umugore ni wuvunika cyane cyane mu bintu byose ugasanga agezaho nawe ugafata icyemezo cyo kumva ko ananiwe arushye ashaka kuparikara nawe akavuga ati narushe ntako nagize urukundo ni ryo rwo exercising agiye nyine noneho na bya bindi twitwa tuvuga ngo ni amabanga y'urugo niyo byageraho wagerayo ukabona mbese ni nko kugenda
wagira ngo umuntu ibimbaho byose ni ukubimuhatira ni ukuvuga ngo noneho urumva umuntu wiri wavunika mu mutwe ashaka ahiga higa urukundo rurisa nkaho ari na ruhari uvunika mu bintu byose noneho ugasanga niyo mugeze kuri ya mabanga yandi iyo twita ngo ni amabanga y'urugo ugasanga nabwo umugore nta byishimo ahabonye kuko undi araje akoze ibyo akoze birarangiye umva nano kuvuga ati basi kanongereho na kamerisi kamerisi kava hehe kuko nundi mwari kumwe nta hantu nakimwe umugabo rero kenshi usanga bavuga ngo nguriya muntu nagari romantic nagari romantic ngo nagari romantic reka mubwise kuri umugabo utari romantic yego umugore nawe tuzamuvugaho ariko kenshi abagore baba bari romantic ariko umugabo utari romantic aravunana mu bintu byose noneho ugasanga ariho aho ngaho y'uwo muntu ameze gutyo aravuga ngo ariko se ngo ibintu byose ni njyewe cyane cyane ibyo twita ngo ariko haba hari sinyo nyinshi umugore ashobora gukoresha zatuma ahubwo aho babikeneye ngo wowe wa mugabo umeze gutyo ni ukuri ubukwiriye kugenda usubira inyuma ukareba bya bihe mwatangiriyemo ni ukuvuga buri ngingo turi buvuge nibura tugira uko tuyisoza ukareba bya bihe mwatangiriyemo ukavuga uti nibura uyu muntu udusinye twose yakoze hari icyo ashaka kuvuga hari icyo ashaka kumbwira kuko abadamu ko tumeze hari ibyo dutinya gutobora mu mazina yacu ngo tube twabivuga ariko hari amasinye dukoresha ashobora gukwereka n'ubwo ushobora kugira gucu ukamutegura birthday akaza akayijamo ukagira ngo niyo abandi yajemo si igishimo wapi yego niyo baba datawe none umva uzi umugabo kumukorera surprise ukavuga uti kamutegurire bidi ntaza nibura dishima nibura yanahagera ukagira ngo wa mugani baramutumiye nagari yajemo urumva habe no gushimira umudamu habe no kumuha akabizu umugore akavaho afite igikomere gikomeye kandi reka nkubwire gusenya ku rugo mbese ngo rurangire bitangira akantu gato reka rero nkubwire wa mugabo we kakagenda gakura cyane kagakura bikazagera aho ngaho niyo washaka kurugarura bikaba bitagikunda urukundo ni umuzi w'ibintu rukeneye kurwuhira kurubagarira na cyane cyane urwo mu muryango kuko icyambere wowe n'umugore mugomba guhana urukundo cyane abana mugomba kubaha urukundo noneho na famiye n'ababakikije bose mugomba kubaha urukundo cyane ubwo se uramutse umeze nk'iki se nta karyohe kari muri wowe nta munyu noneho igitangaje Robert ni kwa kundi nk'uko nguko nagomva ko ayereka ko umugore we akamwereka ko atari romantic kuri we noneho akibeshya akaza nk'umubyeyi ubyara nyina umugabo akaza aho ngaho ahita ngo mama mumwiteho neza araza ukumva ko umubyeyi we agomba kwitabwaho agomba guhabwa care kuko ari mama we noneho kibaza umuntu ushobora kumva mama we akamuha agaciro kuki urwo rukundo atarugarura akarushyira ku mugore kuko n'ubundi kari mama w'abana be ni ukuvuga ngo ijambo umubyeyi ni n'ubundi rakomeza rigakurikira kuki icyo cyubahira aba yumva uwo mubyeyi we akeneye kuki yumva ko umugore we atagikenera erega icyubahiro cy'umugore ni umugabo icyubahiro cy'umugabo ni umugore igihe cyose icyubahiro cyawe urimo kugitesha agaciro ni ukuvuga no hanze giteshwa agaciro ariko iyo uhaye icyubahiro cyawe ariwe mudamu wawe ni ukuri nawe hanze uruba kuko nyuma harya babivuga ngo umugabo inyuma y'umugabo ukomeye haba hari umugore ukomeye umugabo ukomeye inyuma ye haba hari umugore ukomeye behind the successful man there is a woman there is a stronger woman ni ukuvuga gukomera k'umugore ni umugabo behind a successful man there is a stronger woman yeah rero reka nkubwire nari nakavuzeho mu kiganiro cy'ubushize ndavuga ni wowe ugifite icyo cyubahiro cyawe ukaba uvuga uti ufite umudamu mwiza nibwo haba harimo agatotsi kabayemo ako karoroshye kuruta bya bihe byiza mwigeze kunyuramo kugakosora ya iyo ngiyo iyo kategori wowe uyifolingamo uyirimo ubimenye ni ukuri ariwe wa mudamu we hinduraho wenda urabizi yuko umugabo wawe ari muri iyo kategori cyangwa wa mugabo nawe urayumvise usanzwe uri muri iyo kategori izo sinyo urazibona dufite indi kategori ya kabiri nayo ni ahantu usanga umugabo ari bize afite akazi kenshi
ariko muri ibyo bintu byose bimugira busy akoresha bita priorities. Family yeah. is the priority. Ariko umuntu abari mwiza abari mwiza kuri umuntu araho wamushima. Yes. Niba ari mu gihe cy'akazi ari busy nibura aho twasaba umudamu aho ngaho guha umwanya umugabo we. Kuko nanone kumutesha umwanya buri kanya ngo avuge ariko ari igihe kigera ukabona guhaya umwanya. Niba hari igikorwa cyawe kigezweho, niba iyo BD yawe, niba ari abafamilie, niba hari inshuti zize kubasura, ibyo yari arimo byose akabishyira hasi akamenya ngo agomba kuguha umwanya. Uyu mugabo akora list ya priorities z'umuryango, akamenya ama event, ama evenement agenda baho, akamenya niba ari umugore birthday, umugore baryari, akamenya BD y'abana, ugasanga ibihe byo kwishima byose umugabo yabigize yabiristinza hano. Ngo rero niho hari uburyo. Nubwo ari bize nibyo yego. Yego. Ariko yakoze priorities igihe cye yagiye agitegurira ibyishimo by'umuryango. Njyewe kuri uwo nguwo uwo iyo kategori nayishima cyane kuko ego ntago wavuga ngo igihe cyose ahore afokasinze nanone ku muryango. Oya we ntago ubukimu driving. Yego. We aba yera ku impressions yaragushimishije. Cyane. Akajya mu bye ariko akavuga ati wone na maska byibonera akavuga ati cyane ukavuga ati njewe ntacyo mushinze. Iyo ari bize ndabimenya ko ari bize ariko iyo tugeze mu gihe cyo kwishima kwacu igihe dukeneye gusohoka igihe dufite abashyitsi sinirwa nanamuhamagara. Nawo ababizi. Nje kubona kabona arampamagaye. Ariho. Nk'umugabo usanga yarasetinze amatariki runaka akavuga ati itariki niyigiye niki niki mu rugo iwanjye iki none icyo itariki igeze ugasanga niwe utegura seremoni yose kumwe n'umuryango akavuga ngo itariki niyi niyi ngomba kuba ndi kumwe na madamu wanyu zamuherekeza hari birura afite ahantu runaka ugasanga mbese niwe ushyigikiye ibyishimo byawe ibyishimo by'umuryango ibyishimo by'inshuti ibyishimo rero nakwifuriza kuba uwo mugabo ukagira igihego kigutwaraho gatoya ariko ukamenya ngo niba byinje mu gihe cyo kwita kubawe n'inshuti zawe umva injiramo wese ube umugabo nyawe kandi umugabo wuzuza inshingano. Iyo gategori ni nziza kuwayishobora kandi nayo nziza cyane. Wowe mugabo uforinga cyangwa wisanga muri iyo kategori tugutere isaruti ahubwo ukabona bishobora. Uwe wa mugore we uzi umugore we akaba avuga ati newe ishema n'umugabo wanje yuko aharanira gutunga umuryango ariko nanone igihe cy'ibyishimo byacu akabasha kubiha agaciro. Nukuri uwo mugabo umeze gutyo nuko uvuga ngo erega Flora mu buzima busanzwe tujye tuba bize twese nta muntu utababize ukasanga uri bize ugiye mu bintu runaka ariko muri ya bize ya business urimo ukagira gucu ukatestinga nka message cheri hello mumeze gute se ukagira icyo umubwira cyangwa ukanahamagara akuziko reka nkubwire ijambo ndagukunda kabone ne waba uri ubivuga njya gurimo kwirukanka umugore wahita atekeze njya gukubivuze wicaye wabihaye umwanya wabihaye agaciro kuvuga ijambo ndagukunda ne waba ubyandika urimo kwirukanka urimo gucuruza urimo kuvugana n'abantu urimo gutayipinga wandika uti sheri wiriwe cyangwa se hi I love you ako akajambo ni gato cyane ariko karagiye kiri umunsi wose kamunyeganyeje koko urumva rero abadamu twebwe dukunda care dukunda gukundwa nta wanga gukundwa n'umugabo waje ukamwitaho nawe ahita bibona ko yitaweho cyane ariko umugore akunda umva care zishoboka rero nibo bishoboye ijambo ndagukunda nirika kariko nuko rikore nk'umuhango wo kuvuga ngo si babiri rero tugiye gukurikiraho kategori ya gatatu kandi ari naho benshi nubwo ngo wowe iryo jambo urashaka kurikoresha nka kiturufu yo kujijisha umuntu yego uwo muntu abari mubi ohere vuga ngo ndagukunda ariko umuntu wamuhaye umwanya nivuze ngo ndagukunda babwira uti gahundi iyi niyi gutya na gutya abantu tubyumvikana Flora hari abantu hari icyo bita gupretendinga. Oya ibyo ngibyo rero byo kugaragaza ko hari udahari iyo kategori reka tuze tuyinjire nushaka no rwose reka tusoze tuyinjiremo kuko usanga ari naho byinshi bizingiye kandi ari naho imiryango myinshi ubu irimo gupfira iyo kategori ya gatatu rero uwo mugabo umeze gutyo ubikora bivuye ku mutima kandi bikajyana n'ibikorwa turagushimiye cyane ntiwitwaze kuba uri bize
buri kintu mu mwanya wacyo kandi ukabihuza ukabikorera ku gihe esalutiyo. Twagiye kuri gategori ya gatatu, tugiye kuri wa muntu umva ushobora kwicara n'umudamu we, umva yaba arimo kuvuga ukavuga uti wow uno muntu ari seriye, akavuga akakubwira ingingo akakubwira ingingo kuyinda ukavuga uti wow, ariko byagera mu bikorwa ukamubura. Uwo muntu uramwumva? Mbega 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 mbega. Urumva umugabo Robert? Ndamwumva. Umugabo musicara akavuga ati ibi nibi nibi, wagira wagira wenda wabushoje amashuri yawe, nabe yanavuga ati basi kanware n'akarabo kakandika igihumbi kamuhereze, ukazategereza uwo muntu n'umubone, wazamubaza uti se kubera iki nashoje kwiga kandi wari ubizi nose, akagukubita amagambo meza asukuye akagusobanurira, ukagira ngo uwo muntu koko yari afite impamvu ifatika, akavaho yakwemeje, ukagira ngo ibintu birahindutse, ukagira ngo umuntu agiye kubikosora, hazakubitaho wenda ukavuga uti muri famiye barazi wacu kudusura, uwo muntu n'umubona ati simari simari we simari nayo ubwumva yakumenyesheje, ahubwo n'umubona yaburateho murabizi iyo byarangiye nabwo hari gihe mwarimu afite abasore sore nayo nabyibajya akamukubita amagambo akakubwira akakubwira mbese ni ukuvuga ngo ku magambo arakukomveka ukumva ariko mu bikorwa nugire na hamwe umubona. Na wa mugabo ni wa wundi uba utunze mu rugo iwawe wari umugabo wawe, ugasanga ibintu byose muricara mwa murimo kugana ukavuga ngo imishinga tuyigezeho, bikarangiriraho mwari mwicaye ntayo na wundi mwanzuro, nuwo ngo ni ukuvuga ngo agukomveka mu magambo mu bikorwa nugire na hamwe umubona. Rero wa mugabo we, wowe uziko ufite umukunzi cyangwa se ufite umudamu, ukicara ukamwumvisha ko ibintu bishoboka kandi byo mwumvisha nta na kimwe uzakora, urimo kwica amarangamutima y'umukobwa, urimo kwica amarangamutima y'umudamu wawe, hahanda azajya ahora arira yicuza mu rugo rwe cyangwa se akavuga ati uyu ntago ari umuntu nkundana nawe, ahubwo sinzi n'icyo byabwenge kiraho, no kuvuga ngo uramusindisha mu magambo akavuga ati mfite umuntu, ariko byagera mu bikorwa agasanga hagaze wenyine mu kwita ku bintu byose niwe wenyine, no kuvuga ngo iyo bigeze ahandi usanga niwe uhagaze niwe wubatse urugo wenyine, ariko mu magambo mwaba muri mu bandi waba urimo kuvuga ukamutaka koko ukamusindagiza niba no kumusinya no kumu ko mbese kumutaka ukamugira umwami ukamugira umwamikazi, abantu bakavuga wow ufite umugabo kabisa, arakuvuga tukumva turanyuzwe, ariko wakwibuka ibyo umusize inyuma ko ayo magambo avugiyeho n'ahandi ari burenge no mu bikorwa nta bindi biri bugaragare, ukagenda ufite agahinda mu mutima. Rero wa mugabo icyo nakubwira, wikonvenka wigaragariza umugore wawe ko mu kuvuga wabivuga ariko ibikorwa ntabyo, gerageza ubivuge ari kubishyira mu muntu nabonye yaravugaga ati njyewe message kenshi anyandikira ndazisiba, ati kuko simba ashaka gushuka na zira message, ntagira ngo ari kumwe nanjye nkaza kwisanga ndi mu kibuga byenyine, ati kuko menyereye yuko ibyo yavuze kubikora biba bigoye, ati rero kenshi kwirinda yuko nza kugwa mu mutego wo kwibeshya nsoma message yanyoherereje ukuntu ziba ziryoshye n'iki cyane, ati cyo nkora ndazisiba nkategereza ibikorwa. Ibyo byuvuga ni nabyo kuko hari famiye imwe twaganiriye arambwira nyine nk'uko twe turimo kubivuga, nabonye ndi mu buryo baseka ndi mu buryo mbese ndeba bose bari romantike n'ukuri, mbona bari romantike ndaje ngo wow shamufite umva mufite famiye nziza cyane, arangije arambwira ati Floreka mubwire ati buriya nasekaga hasi ikirwara rurimo kunjya ku kirenge, ati kuko buriya nakaraga twenge nasetse hariya nituva hano ndakazira, ni ukuvuga ngo mu rugo bari ibicika ariko nibasohoka bagaragaza isura nziza yishimye iseka ibanye neza ku buryo abantu turi barebe tukavuga wow couple nziza, ariko yibeshye yisanzure birenze nanone ibyo nabyo arabizira, ni ukuvuga ngo ni wa mugabo wima ubwisanzure umugore we, ni ukuvuga hahandi mu rugo adafite ijambo niba nasohoka kandi hari ikigero atagomba kurenzaho, ni ukuvuga hari aho agomba kwishima narenze narenzaho nabwo arabizira. Rero uwari muri ba bandi mbese oya niwo ndo gusomera mu ruhame rubanda rukavuga bati
Bega. N'ugushuka abantu. Oya, oya uko nokwishuka. Iyo wishutse kukundanye nawe ukishuka kuri mu rukundo rwa narwo, ukishuka kuri mu byishimo bya hafi ya nabyo. Kandi gitangaje uwo mudamu wawe cyangwa se uwo mukobwa mwa murimo gukundana, cyane cyane reka tuvuge ku mudamu. Ni ukuvuga uwo mudamu ububanye nawe, ukundana nawe, ukamwereka ko nta mwanya umuhaye, ukamwereka ko nta gaciro afite mu buzima bwawe, kandi uri busiga uwo mudamu aho ngaho ahubwo ukajya gusanga undi mudamu. Ni ukuvuga ngo uwo usanze nta birenze bindi afite, nta bwiza bundi arengeje afite gusiza iwawe, ahubwo uba ukwiriye kuvuga ngo ibi ngibi bivuze iki? Ni umwuka nanone utari mwiza wo kuvuga ngo uhore urarekira ibyo hanze kandi n'ubundi ibyo usize n'ubu ibyo usanze ari byo usize iwawe. Rero ni byiza yuko ibyo wifuza ko bigukorerwa bikorera abandi, bikorera uwo muri kumwe, kugira ngo nawe amarangamutima murimo abashe gusohoka yose. Igihe umuntu aba afite ikibazo gitoya muri iyi si, ibyo ufite bifate neza. Oye, ugomba wijarajara wigira gutya koko ejo n'ejo bundi. Imyaka izabikujyanye cyangwa n'izindi mpamvu zindi, fata neza ibyo ufite, uzabishimirwe n'Imana. Nibwo buryo bwonyine bwiza cyane. Reka rero ikintu twari turimo kubifuriza ni ukugira umuryango mwiza, umuryango uryoshye. Twari tukiri kuri ya ngingo ngo icyubahiro ufite gifate neza, kuko niko gaciro kawe karenze ibyo ufite byose. Kuba ufite umuryango mwiza niwo uguhereza imbaraga zo gushaka ibyo bindi byose urimo kwifuza, kuko iyo usize inyuma heza haguhereza kugira imbere heza, ariko iyo usize inyuma habi ntago wagera imbere heza, kuko n'ubundi wibuka amateka yayo usize ukumva ko n'ahandi ugomba kwishimira. Rero reka twishimire imiryango dufite, reka twishimira abadamu bacu, reka twishimira abagabo bacu, nibwo tuzagira urugo rwiza rukaturyohera, kandi tukabasha kubaka imiryango ihamye, abana bacu n'abandi bazadukomokaho bakareba yuko dufite imiryango myiza naho bakomoka heza. Sibyo se, twabashimira twabasezera. Yeah, nukuri twabashimira. Murakoze cyane, murabizi ko tubakunda. Amahoro y'Imana abane namwe. Wibuke gukora subscribe, share, comment. Mm. Bye bye.